kuri BTN TV uyu numwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Ministre Dr. Uwamariya Valentine uherutse guhabwa inshingano zo kuyobora Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango yashyikirije ububasha Twagirayezu Gaspari umusimbuye mu buyobozi bwa Minisiteri y'Uburezi aho mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga abanyeshuri biga muri kaminuza bishe igisambo nyuma yaho bari bamaze kwibwa mudasobwa zabo ndetse n'ibindi bikoresho makuru yacu turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda aho Uganda na Kenya bitari gucanwa akanyuma yaho Uganda itaye muri yombi abashumira 32 b'abanyakenya bashinjwa kwinjira n'intwaro muri icyo gihugu cya Uganda Reka tubekaze makuru yacu ku buryo burambuye mbiye kugezwaho nanjye Marie Parnier nkuru mfatanyije na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutsa ko amakuru yasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube makuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho Ministre Dr. Uwamariya Valentine uherutse guhabwa inshingano zo kuyobora Ministeri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango yashyikirije ububasha Twagirayezu Gaspari wamusimbuye mu buyobozi bwa Minisiteri y'Uburezi nk'umuhango witabiriwe n'abayobozi n'abakozi bari mu nyamanga wa Leta muri Minisiteri Irere Claudette n'abayobora ibigo bishamikiye kuri Minedic ni mu gihe kandi Kayirangwa Fanfano wahoze ari Minisitiri w'abakozi ba Leta n'umurimo yashyikirije igitabo ibitabo bikubiyemo inshingano Minisitiri Profeseri Bayisenge Jeannette uherutse kumusimbura kuri uwo mwanya muri Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi minema Major General Albert Murasira yashyikirijwe ibitabo bikubiyemo inshingano na Kayisire Marie Solange uherutse kujyanwa muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Urubyiruko bakiriye umunyamabanga wa Leta Umutoni Sandrine mu muhango wayobowe na Minisitiri Dr. Utumatwishima Jean Nepo Abdalla aba bayobozi batangiye inshingano rero bashyizwe mu myanya na Perezida Paul Kagame mu itangazo ryasohotse tariki 22 Kanama 2023 Perezida Kagame ubwo yakiraga indahiro za bamwe mu bari binjiye muri guverinoma bwa mbere yabashimiye kwemera gukorera igihugu ashimangira ko ari ibisanzwe kuko bari basanzwe bafite indi mirimo itandukanye bagiye bakorera igihugu Reka makuru yacu akomereze mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga aho abanyeshuri bigaga muri kaminuza batawe muri yombi ngo nyuma yo gukubita igisambo kugeza gitabye Imana Jeremy Iradukunda rero nk'igihe cy'isamunane n'iminota 2 niho numvise induru ivuga urabona ntabwo genere kubyuka ngo nze ndebe uko bimeze ariko nyine abo mbana nawo nabashije kubabwira nabo ni umukecuru abura ukuntu abigenza aragumya turumva Yereje mu gitondo rero ngiye kuri butike ruguri isanga intumbi byaryamye hano Mu masaha ya saa 8 n'ijoro nibwo abaturage batuye mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Nyanza mu mudugudu wa Taba bagiye kumva bakumva ngo induru iravuze bityo ngo na abanyeshuri bigaga ibisambo byari biteye bityo aba banyeshuri bakabasha kwitabara ariko amamashini bari bibye yose n'ubundi bikarangira bayajyanye gusa ngo mu bisambo bitatu byari byateye uru rugo bibiri muri byo byabashije kwiruka umwe warusigaye bakomeza kumwirukankana aza gufatwa n'aba basore bagera kuri babiri bari bamaze kwiba birangira abarwanyije ngo mu kurwana baramukubita birangira iki gisambo ngo kiyasize ubuzima nk'uko aba baturage bahageze mu gitondo cya kare ngo basanze umurambo wa nyakwigendera uri muri aka gace hari saa sita kuko nari narasinzira hakiri kare nyine noneho mu masaa sita n'igice ntangira kumva abantu bakomeramo hano mu gipangu noneho saa munani ngiye kumva numva umuntu amanutse yirukanga n'imirindi bamwe bakomera bariya babibye bakiri ruguru bakomera ruguru umwe yirukanze agezemo hari ahepfo bari abaturuka ruguru bamufata ahita avunikiramo hari abantu baramufashe niko kumuzamura nyine nanjye mu gitondo mbyutse nje musangara ruguru ariko ntabwo bari bamufutse nyine yari yapfuye muri korodoro ureba ko njye ntuye mu bice byo hepfo
umuntu agwa hano hepfo bavuga ko umuntu yapfuye nanye nabyumvise gutyo ko nari nkiye mu kazi bitewe n'akazi nkora ntambutse avuga ngo hano harapfira umuntu ariko umuntu mu by'ukuri amakuru ye nuko yapfuye yaragiye kwiba ahantu bagenzi bari kumwe baratoroka undi arasigara nyuma aramwirukanka nani bwo yavunikiye hano hepfo avunikiye hano hepfo abandi bazamwataka abandi yaragiye kwiba bari bagenye n'amakompyuta yabo n'abana b'abanyeshuri birangira bavuga ko bamukubitiye hano hepfo amakuru ariho nayuko ngo yakubiswe n'abana b'abanyeshuri aba ngo yibye amakompyuta bagari bibye amakompyuta ko babagenzi be batorotse hasigara uwo nguwo naba ngombwa ko bamufata bugwate bitewe n'uko ari warusigaye nta bicikanye ayo makompyuta bari bajyanye baracikanye rero nk'igihe cy'isaha 8 n'iminota 2 niho numvise induru ivuga urabona ntabwo ngende kubyuka ngo nze ndebe uko bimeze ariko nyine abo mbana nawo nabashije kubabwira nabo ni umukecuru abura ukuntu abigenza aragumya turumva yereje mu gitondo rero ngiye kuri butike ruguri nsanga intumbi byaryamye hano ariko mu bishoboka yabasanze ngo mu nzu ko yikinguriye yikinguriye abasanga mu nzu ubwo biba ngombwa ko nabo bitabara ubwo byumvikane ko yasanga umuntu nkanjye mu nzu aba yansize. Aba baturage bakomeza bavuga ko aba basore b'abanyeshuri uko ari babiri ngo leta yagakwiye kugira ikibafasha ngo kuko n'ubundi ngo bitabaraga umujura ntabwo twabashe kumumenya kuko apfira muri korodoro ngiye bitewe n'amasaha ntahiraho ntabwo nabashe kureba isura ye ariko nyuma aho polisi ziye na ribu n'iki nabashe kubona isura ye wabonye utamuzi nabonye ntamuzi byabereye aha rero twe twabyakire nk'isomo uko ibi bintu ni ibintu bisanzwe bibaho rero aba basore kwabirwaniriye birwaniriye mu by'ukuri kuko kano kanya nubwo ndi umugore ntabwo umuntu yaza nsanga mu nzu ngo ne kutirwana afite imbaraga bari abana rero bararengana ahubwo ikibazo ni abajura dufite ubu ngubu gusa ntituzi aho bituruka ntituzi ngo bigenda bite ariko abajura dufite kano kanya nanjye nubwo ndi umugore mfite kwirwana nakwirwanira nta mujura wantera afite imbaraga ngo ne kutamurwana icyo mfite nakimukubita na ntari bi kuko nabo yari gusanga mu nzu ntiyari kubakiza yari kubahitana Nese umuntu agusanze mu nzu ari wowe wakora iki? Abyakire nk'umuntu witabaye. Yitabaye kuko nawe nta buzima yari kuhakura yari kuhasiga ubuzima nyirurugo. Mu gutegura iyi nkuru umunyamakuru wa BTN TV ubwo yageraga aha habereye ibi bibazo abanyerondo bo mu murenge wa Gatenga bamusabye kudacana kamera yewe banagerageza kuyimwaka ariko kubw'amahirwe uhagarariye polisi mu karere ka Kicukiro arahagoboka. BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa wo mu murenge wa Gatenga gusa ntibyadukundira ariko nanone banenze imyitwarire ya abanyerondo bari bari muri aka gace uburyo kibabangamiye itangazamakuru kuko kugira ngo tube twagera ku nkuru byaje kutugora cyane ndetse bagashaka no kutwaka ibikoresho by'itangazamakuru aho basaba ko ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro ngo bagakwiye kuzajya bakebura aba banyerondo bakamenya uburenganzira bw'itangazamakuru ndetse n'akazi baba bashinzwe muri rusange. Gusa aba banyeshuri uko ari babiri bikekwa ko ari bo bakubise iki gisambo mu gihe bari barimo kwitabara bikarangira cyasize ubuzima bahise batwarwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Shoti yakomereze hanze y'u Rwanda aho igihugu cya Uganda ndetse n'icya Kenya bitari gucana uwaka nyuma yaho Uganda itaye muri yombi abashumba 32 b'abanyakenya bashinjwa kwinjira n'intwaro muri icyo gihugu. Kuri ubu inkiko za gisirikare muri Uganda ziri kuburanisha abaturage bashobora gukatirwa ku gifungo kigera ku myaka 20. Bafashwe rero muri Mata uyu mwaka bafatirwa ku butaka bwa Uganda bitwaje intwaro bavuga ko zifashishwaga mu kurinda amatungo yabo. Kenya rero yo ikaba ihangayikishijwe n'uko abaturage bayo bajyanywe mu nkiko za gisirikare ku kibazo byakabaye bajyanwa mu nkiko za gisivili. Iki gihugu kandi kivuga ko Uganda yashimuse abaturage bacyo ngo kuko bakuye ku butaka bwa Kenya ahubwo Uganda igashinjwa kuvogera ubusugire bw'iki gihugu. Uganda yo ivuga ko
atari ubwa mbere abashonga mbaba muri Kenya binjiza intwaro ku butaka bwayo kandi byamenyeshwa n'ubuyobozi ngo nibugire icyo bukora. Inavuga ko abashomba bitwaje intwaro bahohotera abanyauganda rimwe na rimwe ngo bakabarasa abandi bakicwa. Amakuru yacu yakomereze ku ngabo za Leta ya Libya zatangije ibitero simusiga ku birindiro by'inyeshyamba zo muri Chadi guhera ku wa gatanu w'icyumweru gishize mu majyepfo y'iki gihugu. Ibyo bitero bigamije gutsitsura abarwanyi ubutegetsi bakomoka muri Chadi, imitwe yitwaje intwaro n'abakorera ubucuruzi butemewe mu duce duherereye ku mupaka wa Libya, Chadi, Sudani ndetse na Niger. Imitwe myinshi yitwaje intwaro ikomoka muri Chadi ifite irindiro majyepfo ya Libya ahituruka igaba ibitero mu gihugu yaturutsemo cya Chadi. Umuvugizi w'igisirikare cya Libya Mohamed Al-Misamali yavuze ko batazemera ko hagira umutwe uwo ari wose witwaje intwaro uhungabanya umutekano w'igihugu gituranye ukoresheje ubutaka bw'igihugu cyabo. Ibikorwa byo guhashya izo nyeshyamba bimaze iminsi igera kuri itandatu byasize umwe mu bahoze ari umuyobozi uwo izo nyeshyamba yishwe. Byayobowe rero na General Saddam Haftar, ndetse ubutegetsi bwa Chad bwari bufitemo akaboko nk'uko inkuru dukesha RFI yabitangaje. Uko bimenyereye tuba tugiye kubageza bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka. Uyu munsi akaba itariki ya 29 Kanama, akaba ari umunsi wa 2043. Mu minsi igize umwaka hakaba hasigaye iminsi 122 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 ube wagira ku musozo. Bimwe mu byaranze uyu munsi mu mateka, mwaka w'1825 igihugu cya Portugal cyahaye ubwigenge Brazil. Mu mwaka w'1871 mu gihugu cy'Ubuyapani, umwami w'abami wari ufite izina ry'ubwami rya Meiji yatangaje ihagarikwa ry'uburyo bwo kuyobora butegera abaturage buzwi nka Han System, ashyiraho rero uturere n'intara nka bumwe mu buryo bwo kwegereza ubuyobozi abaturage. Mu mwaka w'1898 uhatangijwe kampani ya Goodyear ikora ibijyanye n'amapine y'amamodoka. Muri 2005 ho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika inkubi y'umuyaga ikomeye wiswe Katrina wibasiye zimwe muri leta z'iki gihugu, cyane cyane muri Louisiana ndetse na Florida, ihitana abantu bagira ku 1,836,636 ndetse wangiza ibintu bifite agaciro kagera kuri miliyari 80 z'amadolari y'Amerika. Amakuru yacu tuyakomereze mu kagari ka Nyakabanda ya mbere mu mudugudu wa Nyakabanda, aho umusore mu kigero cy'imyaka 20 yasanzwe mu nzu yabagamo yapfuye, aho bishyekwa ko yaba yishwe n'abagizi ba nabi. Ndahiro Valence Papi. Amakuru twayamenye mu masaha ya 12 tuyamenyeshejwe n'inzego z'umutekano zari zihawe n'ababyeyi b'umwana, bamenyesha ko basanze umwana wabo mu gitondo amanitse mu mugozi supanete aziritse amaboko n'amaguru yapfuye. Amakuru y'urupfu rw'uyu mwana Abikunda Cedric, imyaka 20 y'amavuko, wari utuye mu kagari ka Nyakabanda ya mbere mu mudugudu wa Nyakabanda mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge, yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa 2/29 z'ukwezi kwa 8, aho yasanzwe muri annex y'iwabo yaboshywa amaguru n'amaboko ubundi amanikwa muri supanete, ari byo abaturage bacingiye bavuga ko uyu mwana atiyahuye ahubwo yaba yishwe n'abagizi ba nabi. Ubwo twahageraga twasanze abaturage agahinda ari kose bacitse urukendero mu ijwi ryabo basaba ko hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera, ngo dore ko yari n'umwana wacishaga make. Byari nka 12 nibwo nabonye umubyeyi wenyine ahamagara mudugudu, ahamagara n'abashinzwe umutekano umuntu wagiyemo, nibo basohotse bambwira ko yapfuye umwana wabo bamwitaga Cedric yarangije segonderi, bambwira ko yiyahuye yihishyize mu mugozi. Wari usanzwe muzi?
byose none mu gitondo mbona ndi kwiborosa ngeze hano mbona iyi modoka mbazi ko byagenze bambwira ko ari Cedric wo muri iki gipangu wiyahoze Cedric wari usanzwe umuzi sinari nsanzwe muzi ariko nta byinshi nari muzi yajyaga aza kumpahira hariya kubera ko nakoraga utuntu hariya nta kindi kintu nari muzi gusa hari umunyeshuri nta kibazo nzi yari afite kindi kidasanzwe sibyo ko nabonaga bamutuma ababyeyi be ahoraga ari kumwe na papa we na mama we ikindi kibazo nari muzi kidasanzwe ntabwo twigeze tubasha kuvugana n'ababyeyi ba nyakwigendera kuko agahinda kari kose ariko amakuru y'urupfu rwe yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Nyakabanda ya mbere Hategeka Godanse aho yagize ati amakuru twayamenye mu masaha ya saa kumi n'ebyiri tuyamenyeshejwe n'inzego z'umutekano zari zihawe n'ababyeyi b'umwana babamenyesha ko basanze umwana wabo mu gitondo amanitse mu mugozi supanete aziritse amaboko n'amaguru yapfuye ubu rero inzego z'umutekano RIB zahageze ziri gukora iperereza kugira ngo babashe kumenyekana icyateye urupfu rw'uwo mwana umutekano wari usanzwe uhagaze ute muri aka gace umutekano wari uhagaze neza muri rusange nta bibazo bidasanzwe bihari umwe mu baturage batuye umwana ashobora kuba yishwe kuko nta kuntu yabuka amaboko n'amaguru yiyahuriye ntabwo natwe twabimenya nibyo abantu batekereza ariko inzego z'umutekano RIB iri gukora iperereza kugira ngo babashe kumenya icyamwishe nta muntu mu by'ukuri ufite amakuru y'impamo kuba yamenya impamvu niba yishwe cyangwa niba yiyahuye inzego ziracyakora iperereza aha kandi yashimiye abaturage batanze amakuru ku gihe ngo mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha RIB bugikomeje iperereza icya mbere ni ukubahumuriza by'umwihariko umuryango wagize ibyago bihangane bakomere ikindi ni ukubwira abaturage yuko bagutangira amakuru ku gihe kandi turanabashimira ko bayatanze ahasigaye bumve batekanye umutekano urahari ni ibyago nyine biba byabaye kandi ibyago nyine biza bitunguranye ariko ntabwo twavuga ngo hari ikibazo cy'umutekano kidasanzwe bahumure inzego z'ubuyobozi zirahari n'iz'umutekano dufatanyije ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu inzego z'umutekano zari zikomeje ibikorwa by'iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera ndetse n'inshuti n'abavandimwe bakomeje kuza gutabara uyu muryango mu gihe byari bitegerejwe ko umurambo wa nyakwigendera ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro by'akarere ka Nyarugenge Uwiteka mugenga wa byose atuza heza nyakwigendera BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Eve iradukunda uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Maripa niyo nkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye
nibyinshi bidu.